Yesu ashimwe bene data, reka dusenge kugira ngo tujye mu ijambo ry'Imana nk'uko nababwiye ejo. Uyu munsi turareba icyo twakora muri iki gihe turimo cyo kuguma mu rugo. Reka dusenge dushima Imana kubw'aya masengesho twatangiye uyu munsi wa gatanu tugezeho, kandi Imana ikomeje kubana natwe nubwo tutabona n'amaso ku maso, ariko turavugana, turandikirana, turasenga, turahuriza gahunda hamwe tukayikora. Nabwo ni ubuntu bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro, kandi ndizera ko muri bazima mukomeye kandi mushima Imana. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye ko ari we Mana nziza y'urukundo, kandi Imana ishobora byose, kandi Imana y'imbaraga n'ubushobozi. Ngushimiye umwanya tugezemo w'ijambo ryawe. Ngwino utwigishe, ngwino dukomeze, ngwino dusobanurire, ngwino duhe ubwenge Mwami wahishe abanyabwenge b'iyi si, ariko wahishuriye bakwemeye. Ngwino utugenderere nk'abana bawe. Mwuka wera, dusobanurire ijambo ryawe kandi dukomeze muri byose. Urakoze kubigenje neza, icyubahiro kibi cyawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bene data, reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice 8 umurongo 28. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice 8 umurongo 28 haravuga ngo, kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, ari bo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Uwiteka ahabwa icyubahiro kubw'ijambo rye. Mu by'ukuri turanza dutekereze ngo abakunda Imana ni bande? Abakunda Imana ni bande? Abakunda Imana ni abana bayo, ni abayihaye, ni abayumvira, ni abakiranutsi b'Imana, ni abiyeguriye Imana, bahaye ubuzima bwabo Imana, kandi bahirimbanira gukora ubushake bw'Imana mu buzima bwabo, bihana, banga ikibi, bahirimbanira gukora icyiza kinezeza Imana mu buzima bwabo. Abo rero ijambo ry'Imana ratubwiye ngo kuri abo byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Umutwe w'amagambo uyu munsi uravuga ngo kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, cyangwa se byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Mu by'ukuri twibaza iki kibazo kimeze gutya: ese ni gute byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza? Ni gute ibitubaho byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza? Icya mbere dukwiye gutekerezaho kandi tukacyumva neza. Igihe cyose umuntu acamo mu buzima kirakenewe. Ongera ubitekereze neza. Igihe cyose umuntu acamo, cyangwa se ibikubaho byose mu buzima, nk'umwana w'Imana, nk'umukozi w'Imana, nk'umuntu wihaye Imana, nk'umuntu ukunda Imana, byose birakenewe kugira ngo Imana isohoze imigambi yayo ku buzima bwawe. Byose birakenewe, byaba ari ibibi, byaba ari ibyiza, byaba ari bigushimisha cyangwa ibitagushimishije, byaba ari ibibabaje cyangwa ibitababaje, byaba ari ibyo ubona nk'ibibazo cyangwa ubona nk'ibyiza. Ibyo byose, niba uri umwana w'Imana ugendera mu mugambi w'Imana, atari ingaruka z'ibyaha ku buzima bwawe zirimo kubaho, uyu munsi ndagira ngo umenyeshe ko ibyo nabyo birakenewe. Uyu munsi igihe cyo kuguma mu rugo kirakenewe. Uyu munsi ku bana b'Imana igihe cyo kuguma mu rugo kirakenewe. Hari impamvu gikenewe, turaza kuyibona. Icya kabiri ukwiye gutekerezaho: ku bantu bakunda Imana cyangwa se bihaye Imana, bakwiye kureba amahirwe cyangwa se opportunities ari mu byo twita ibibazo mu buzima, bakayabyaza umusaruro, kuko tubona hari igihe Imana iba ibiducishamo nk'amahirwe iduhaye. Hari igihe Imana iducisha mu bintu byo kutubabaza, byo kudukanda, byo kuduswizinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko mu by'ukuri akaba ari amahirwe iduhaye yo kwitekerezaho, yo gutuza, yo kumva, yo kwibaza ngo ese Imana irashakaho iki, Imana igambira iki, yo kwibaza, amahirwe yo gutekereza, amahirwe yo kwisubira. Iki gihe cyo kuguma mu rugo ni igihe cyo gutuza, ni igihe cyo kumva, ni igihe cyo kumenya icyo Imana ishaka ku buzima bwawe, ni igihe cyo gutekereza uko wakoraga ibintu. Uyu munsi ibyo wakoraga byahagaze, ariko biri gusaba ko usubiza amaso inyuma, ugatekereza uko wabikoraga, ugatekereza aho waganaga, ugatekereza aho waganaga. Umukozi w'Imana witwa Baramu, Imana yamubujije kujya kuva mu Bayisiraheli, ariko Baraki amwemerera ibiguzi. Arakomeza aragenda, Imana yamubujije. Ageze mu nzira, indogobe iramukanda
imaze kumukanda imukanda ayikubita inshuro 3, indogobe iravuga. Baramu wari wamaze kugira irari ry'ibintu yanga kumva, yanze kumva, indogobe iravuga iramubwira ngo unkubitiye icyaka 3, sinsanzwe ngutwara, kuki udatekereza birimo impamvu nanze kugutwara. Yanga kumva, aravuga ngo iyo ngira inkota mba nkwishe. Marayika muhumura amaso, arareba abona imbere hari inkota yaragiye gupfa. Marayika aramubwira ngo iyi ndogobe itagukanda nari ngiye kukwica. Ubu hari abantu bagumye mu rugo kuko hari ibyo bari kuzangiza, ariko byaje mu ikote rya coronavirus, baguma mu mago. Ariko Imana ibyo uko kuguma mu mago irabizanisha ibyiza ku bantu bari butekereze, ku bantu bari butinde bakibaza, ku bantu bari mufata umwanya wo gutekereza. Iraza kubikoresha ibazanira ibyiza, yongera isabane nabo, yongera ibaha ubwenge, yongera ibakangure, yongera ibaha ibyo bari barabuze umwanya wo kubikora. Wari warasabye konji barayikwimye, nta n'uwari kuguha konji ingana gutya ntawe yo kuguma mu rugo. Niyo bayiguha bari kujya wirirwa uzerera, ariko uyu munsi wagumye mu rugo. Mwene data, aya yaba ari amahirwe Imana iguhaye yo kuguzana ibyiza mu buzima bwawe. Ako ni aka kabiri mvuze. Aka gatatu, mu by'ukuri, bityo rero ku bakunda Imana cyangwa se ku bayiyeguriye, ibyo ducamo byose ibifata nk'ibikoresho ikoresha kubazanira ibyiza. Ibyo ducamo Imana ibifata nk'ibikoresho ikoresha kutuzanira ibyiza mu buzima bwacu. Niyo mpamvu dukwiye gutinda tugatekereza, hanyuma twibaza ikibazo rero, ese bene data, twabyaza umusaruro dute kino gihe cyo kuguma mu rugo? Twabyaza umusaruro dute kino gihe cyo kuguma mu rugo? Icya mbere, menya neza ko ibihe ducamo ari agace k'ubuzima, ubuzima butarangiriye hano. Ibihe ducamo ni agace k'ubuzima, ariko ubuzima ntiburangiriye aha. Mu yandi magambo, iki gihe cyo kuguma mu rugo ni agace k'ubuzima, ariko ubuzima ntiburi burangirire mu kuguma mu rugo. Kano gace kararangira, hakurikiraho akandi gace. Ngira nkubwire ikintu kimeze gutya. Mu by'ukuri ubuzima bumeze nka series, ubuzima ni uduce tugenda dukurikirana, tugenda dusimburana, haza kandi ni amaseri. Ubuzima ni amaseri, ni nka za filime z'amaseri. Agace kabanjirije, agace kabanje iyo ukitwayemo nabi kagira ingaruka ku gace gakurikiye. Dufate urugero, iyo umuntu yize nabi primaire, dufate ko kwiga ari urugendo, ni urugendo ruri mu duce. Hari ishuri ry'incuke, hari ishuri rya primaire, hari ishuri rya segonderi, hari ishuri rya kaminuza, ukajya muri masters, ukajya no muri PhD. Ariko nakubwira ikintu kimwe, iyo umuntu yize nabi gardienne, ishuri ry'incuke, primaire iramugora. Iyo umuntu yize nabi primaire, segonderi iramugora. Iyo umuntu yize nabi segonderi, kaminuza iramugora. Niyo umushyira muri kaminuza nziza imeze gute, iyo segonderi yayize nabi, kaminuza iramugora. Iyo yize kaminuza nabi, masters iramugora. Iyo yize masters nabi, PhD iramugora. Ni ukuvuga ngo uko niko ubuzima bumeze. Ubuzima bugizwe n'uduce. Iyo witwaye nabi mu gace k'ubuzima, agace gakurikiyeho karakugora, ndetse byaba ngombwa ubuzima bwose bukakugora. Ariko uyu munsi bene data, wowe ugize amahirwe yo kumva aya magambo urimo kumva, itware neza muri aka gace k'ubuzima ko kuguma mu rugo, ukabyaza umusaruro. Icyo ni icya mbere. Menya ko aka gace kuguma mu rugo ari agace k'ubuzima, gafite uduce twakabanjirije, gafite n'uduce tuzagakurikira. Ariko nitukitwaramo nabi, bizangira ingaruka ku gace kazakurikira. Uyu munsi rero, icya kabiri, byaza umusaruro aka gace k'ubuzima kitwa guma mu rugo. Byaza umusaruro aka gace k'ubuzima kitwa guma mu rugo. Icyo wakora ni iki mukabyaza umusaruro? Mbere na mbere, turi ku ngingo ya kabiri yo kubyaza umusaruro agace ko kuguma mu rugo. Wabyaza umusaruro gute? Icara urebe, reba ibintu utabonera umwanya wo kubikora iyo utaba mu rugo. Reba ibintu wari waraburiye umwanya wo gukora kubera agace wari urimo k'ubuzima kahise. Reba ibyo wari waraburiye umwanya wo gukora. Dufate urugero, abantu ntibabonaga umwanya wo gusoma Bibiliya, ntibabonaga umwanya wo gusenga no gutuza. Ugitangiye no gusenga, amasaha y'akazi akaba arageze. Uyu munsi ufite umwanya usesuye
ufite umwanya usesi wo gusoma bibiliya, ufite umwanya usesi wo gusenga no guhuza ubuzima bwawe n'ubushake bw'Imana ku buzima bwawe. Mbaho urugero, wenda mu rugo twafashe umwanzuro, ni ukuvuga ngo mu gitondo turabyuka buri muntu akajya gusenga no gusaba n'Imana byibuze amasaha 2, dusenga kuva mu gitondo kugeza nka saa 3. Saa 3 tugakaraba, abanyuke bari mu masengesho bagakaraba nabo, hanyuma saa 4 tugasoma bibiliya dusomera hamwe twese n'abana, ariko tukabasomera izo nkuru bakazumva. Bajya bakunda kubona nta televiziyo yaka, turakurikira tugasoma bibiliya mu mwanya wo kureba televiziyo no kureba amakuru hirya no hino, nayo bakenewe ariko agira umwanya wayo. Tugasoma ijambo ry'Imana, izo nkuru ibice bigera nko kuri chapters zigera nko kuri 10 cyangwa se 15 cyangwa 20. Izo nkuru bakazumva, bakabaza ibibazo, tukareba abakozi b'Imana bitwaye neza, tugakoraho icyitegererezo, tukareba amasezerano y'Imana, tukareba abitwaye neza n'abitwaye nabi, tugakoraho icyitegererezo cyiza cyangwa ikibi cyo kwirinda. Izo nkuru zigacaho, abarya bakarya bakaruhuka. Nimugoroba twaba twitegura amateraniro saa 11, tugaterana, twamara kuyavamo tukajya muri siporo, twamara kuva muri siporo tugafungura, twamara gufungura twongera tugasenga isengesho yo kujya kuryama nimugoroba. Umunsi ukurikiye bikagenda gutyo. Urwo n'urugero rwacu. Hanyuma muri ayo masaha yandi ufite gahunda y'akayijyamo ku giti cye, abana bagasoma, afite amasomo yo basoma n'ibindi, bikabira umunsi ukaburarangiye. Ibyo ni ibijyanye n'iwacu mu rugo. Ni ukuvuga ngo namwe rero mwicare cyangwa se nawe wicare urebe neza uko wakora time uko wabigenza. Ikindi wenda urundi rugero w'icyo wakora wari waraburiye umwanya. Kuba abantu benshi b'abanyakazi ntabwo ari kumubwira ngo nafata umwanya asome igitabo cy'amategeko y'umuhanda, akorere provisoire, kuko ati nta mwanya mfite, simbona umwanya mba ndi mu kazi. Uyu mwanya wagisoma ibyumweru 2, umaze kukirangiza bikarangira wiyandikisha ugenda ukorera provisoire, utari gushobora kwiga mu gihe cy'akazi. Icyo ni kimwe. Urwo n'urugero urundi rugero, tegura igenamigambi ry'ubuzima bwawe. Utegure ibyo uzakora, utegure imigambi y'ubuzima bwawe, uyandike, uhamagara abantu bafite ubunararibonye mu byo urimo gutekerezaho no gupanga, bakugira inama. Telefone zirahari, muganire. Reka mbabwire ikintu kimwe, isengesho ridafite imigambi ni impfabusa, n'imigambi idafite isengesho nta mana yibamo. Every prayer needs a plan, and every plan needs a prayer. Every prayer needs a plan, and every plan needs a prayer. Ni ukuvuga rero ngo masesha usenga, tegura ibintu byawe, shira ku rupapuro, icara. Niba ushaka no kugisha inama, wampamagara nanjye nakugira inama, nkagufasha ko wabigenza. Ariko tegura igenamigambi ry'ubuzima bwawe, uritegure rwose. Ikindi ushobora gukora ni imyitozo ngororangingo, gukora siporo, kwigorora, ubuzima bukamera neza, stress wari ufite z'akazi zikagabanuka, ukazangira gutangira akazi nyuma y'iki gihe cyo kuma mu rugo ufite fresh air, ukomeye, ufite ubuzima bwiza, umeze neza. Izo ni ingero nabahaga z'icyo twakora. Turi munsi y'ijambo rivuga ngo byaza umusaruro agace k'ubuzima kitwa guma mu rugo. Icya mbere twakora, reba ibyo waburiye umwanya ubikore. Icya kabiri twakora, kora gahunda y'umunsi kugira ngo bikorohere. Kora gahunda y'umunsi ubyuka uyubahiriza, ikubera umuyobozi. Aka gatatu wakora, tangira ubikore, kuko nuva mu rugo ntabwo uzabibonera umwanya. Tangira ubikore, tangira vuba ubikore vuba mu gihe usigaranye. Nubwo tubivuze icyumweru kirangiye, ariko ntarirarenga. Tangira ubikore. Hanyuma twari ku cya kabiri. Cya mbere cyavuga ngo menya ko ibihe ucamo ari agace k'ubuzima, si ubuzima burangiriye. Number 2, byaza umusaruro agace k'ubuzima. Nibyo twavuze bya bindi munsi. Reba ibyo waburiye umwanya, kora gahunda yabyo, tangira ubikore. Icya gatatu, ubuzima burakomeje. Uyu munsi abahanga b'isi bayobora isi batekereza, ubu barimo baraplaninga za systems, barategura uburyo bwo kubyaza umusaruro abantu badatekereza, bwo kuzakubyaza umusaruro. Abahanga baricaye baratekereza uko bazabikora. Barimo baravuga ngo iki ni igihe cyo kuma mu rugo. Ekonomi y'isi yamanutse, ekonomi z'ibihugu zamanutse, amafaranga yabuze mu bantu, wenda ubukene buzakurikiraho. Ese twakoresha icyo gihe ekonomi zamanutse gute nka opportunity kugira ngo tuzibyaze umusaruro? Nibyo barimo gutekereza. Uyu munsi rero nawe bamubahanga, nawe tekereza, uvuge ngo ibihe bigiye kuza nabyitwaramo gute, nzabigenza gute? Ubaze, ugisha inama, ukore connection kugira ngo mu by'ukuri bizashoboke. Kandi ibuka ikintu kimwe, ku bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Mu yandi magambo nababwiye ngo ubuzima
ni uduce tugiye dukurikirana. Iyo witwaye nabi mu gace kamwe, agace gakurikiye ukitwaramo nabi, kugira ngo uzazahuke. Iyo wishe step ya mbere, iyo wishe agace kabanza, hanyuma n'agakurikiye ukitwaremo neza, ntabwo bizakorohera. Uyu munsi hari abantu bahagaritse umutima, hari abantu bihebye, hari abantu bafite kwiganyira, bahungabanye. Ni ukuvuga ngo azinjira no mu gace gakurikiyeho afite ihungabana. Ariko uyu munsi wowe itureyininge, tuza, tekereza, iyubake, isane, shira ibintu byawe ku murongo, ikomeze, komeza kano gace, upuraningira kagiye gukurikiraho, ukoresheje uyu mwanya ufite wo kuguma mu rugo. Icyubahiro cy'Imana kibe ku buzima bwawe. Imana ibungura ubwenge, umwuka we n'abajijure, kuko ni umwuka w'ubwenge, ni umwuka w'ubuhanga. Ntabwo dukwiye gusigara inyuma, dukwiye kujya imbere mu buryo bwo gusenga, mu buryo bwo gukora no gutera imbere, mu buryo bwo gukosora ubuzima bwacu, mu buryo bwo gushyiramo imiryango yacu. Imana iguha ubwenge mwene data, Imana ikwereke ibikwiye gukorwa muri agace k'ubuzima, ubikorere gahunda kandi utangire ubikore, kuko ubuzima buragutegereje. Isi yose irisa n'iri mu kiruhuko, ariko ubuzima buradutegereje. Dukwiye kubupangira, dukwiye kubusengera, dukwiye kubupangira, tugasengera imipango yacu. Uwiteka azabana natwe kandi azaduha umugisha. Bene data bakundwa, Imana ibahe umugisha. Kandi uwajya agira ikibazo ku ijambo tuvuze, yajya ampamagara akansobanuza, kamufasha gusobanukirwa kurushaho, tugasenga n'Imana ikadusobanurira. Imana ibagirire neza kandi ibahe umugisha. Data, mu izina rya Yesu, humekera bene data, ubahe ubwenge nyuma yo kumva aya magambo. Buri wese atekereza ubuzima bwe, abusuzume, atunganye ibidatunganye, kugira ngo kana gace k'ubuzima nikarangira, akandi gace k'ubuzima tuzinjiramo tuzakitwaremo neza nk'abahanga, nk'abana bawe. Bityo rya jambo ryawe risohore, kuvuga ngo risohore rivuga ngo kubagukunda, uduce twose tw'ubuzima dufatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza. Imana ihabwe icyubahiro, Mana ushimwe kandi ushyirwe hejuru kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha bene data, kandi ikomeze ibagure mu bwenge no kububaka mu buryo butangaje, mu izina rya Yesu, amen.